ubutumwa bwiza uko bwanditswe na matayo igice cya cumi na gatatu umugani w'umubyibyi inyigisho iboneka muri marike ibice bine umurongo wa mbere kugera ku wa cumi na kabiri n'umuriruka ibice umunani umurongo wa kane kugera ku wa cumi dusome uwo munsi asohoka mu nzu yicara mu kibaya cy’inyanja abantu benshi bateranira aho ari bituma mu bwato yicaramo abantu bose bahagarara mu kibaya abigisha byinshi abacira imigani aravuga ati umubyeyi yasohoye imbuto akibiba zimwe zigwa mu nzira inyoni ziraza zirazitoragura izindi zigwa ku kara kadafite ubutaka bwinshi uwo mwanya ziramera kuko ubutaka atari burebure izuba rivuye ziraraba maze kuko zitari zifite imizi ziruma ikindi zigwa mu mahwa amahwa araharuka araziniga izindi zigwa mu butaka bwiza zera imbuto imwe ijana indi mirongo itandatu indi mirongo itatu bityo bityo n'ufite amatwi niyumve abigishwa baramwegera baramubaza bati nk'iki gituma ubwigishiriza mu migani arabasubiza ati mwebweho ntahawe kumenya ubwira bw’ubwami bwo mu ishuru ariko bo ntibabihawe kuko ufite wese azahabwa kandi akarushirizwaho ariko udafite wese azakwa n'inshyo yari afite igituma mbigishiriza mu migani ni iki ni uko iyo barebye batategereza niyo bumvise batumva kandi ntibasobanukirwa ndetse ibyo esa yahanuye bibasohoreho ngo kumva muzumva ariko ntimuzasobanukirwa kureba muzareba ariko ntimuzabibona kuko umutima w'ubu bwoko ufite ibinure amatwi yabo akaba ari ibihuni hari ibihurihuri amaso yabo bakayahumiriza ngo batarebesha amaso batumvishe amatwi batamenyesha umutima bagahindukira ngo mbakize ese asobanura umugani w'umubyeyi ariko amaso yanyu arahirirwa kuko abona n'amatwi yanyu kuko yumva ndababwira ukuri yuko abahanuzi benshi n'abakiranutsi bifuzaga kureba ibyo mureba ntibabibone no kumva ibyo mwumva ntibabyumve ni uko nimwumva umugani w'umubyeyi uwumva wese ijambo ry'ubwami ntarimenye umubi araza agasahura ikibibwe mu mutima we uwo ni we usa n'ibibwe mu nzira kandi usa n'izibwe ku kara uwo niwe wumva ijambo uwo mwanya akaryemera anezerewe ntagire imizi muri we maze agakomera umwanya muto iyo habayeho amakuba cyangwa kurenganywa azira iryo jambo uwo mwanya biramugusha kandi usa n'izibwa mu mahwa ubona iyo wumva ijambo maze amaganya y'isi ibihendo by'ubutunzi bikaniga iryo jambo nk'iryeri kandi usa n'izibwa mu butaka bwiza ubona niwe wumva ijambo akarimenya akerera imbuto umwe ijana undi mirongo itandatu undi mirongo itatu nuko abacira undi mugani aravuga ati ubwo mu mwishuru ugereranywa n'umuntu wabibye imbuto nziza mu murima we nuko abantu basinziriye umwanzi araza abiba urukungu masaka aragenda nuko amaze kumera nuko amaze kumera no kwera urukungu narwo ruraboneka abagaragu be baraza babaza umutware mutware ntiwabibye imbuto nziza mu murima wawe none urukungu rurimo he ati umwanzi niwe wagize atyo abagaragu be baramubaza bati noneho urashaka ko tugenda tukarurandura nawe atiboya ahari ni murandura urukungu murarurandurana n'amasaka mureke bikurane byombi bigeze igihe cyo gusarurwa mwisarura nzabwira abasaruzi nti mubanze muteranye urukungu mu ruhambi rimitwaro rutwikwe maze amasaka muyahunike mu kigega cyange mugane wa kabuto ka sinapi niho none ibyo bayibona muri mariko ibice bine murongo wa mirongo itatu no n'umuriruka igice cya cumi na gatatu murongo cumi n'umunani abacira undi mugana ati ubwo bwo mu ijoro bugera ngo ka sinapi umuntu yanze umuntu uyenze akakabiba mu murima we nako ni gato hanyuma y'utundi y'imbuto zose nyamara iyo gakuze kaba kanini kakaruta imboga zose kakaba igiti maze inyoni zo mu kirere zikaza zikarika ibyari mu mashami yacyo abacira undi mugana ati ubugani bwo mu ijoro bugereranywa n'umusemburo umugore yenze akawuhisha mu myariko itatu y'ifu kugeza aho iri busemburwe yose ayo magambo yose yahise yigisha abantu mu migani kandi ntacyo yabigisha agati umugani kugira ngo ibyavuzwe n’umuhanuzi bisohore ngo nzabumbura nzabumbure akamakanjye nsh'imigani nzavuga amagambo yahishwe uhereye kukuremwa ku isi maze asezera ku bantu yinjira mu nzu abigishwa be baramwegera bati dusobanura umugani w'urukungu rwo mu murima arabasubiza ati wubibi imbuto nziza ni umwana w'umuntu umurima ni isi imbuto nziza ni bana b'ubwami urukungu ni abana b'umubi umwanzi warubibye ubibye ni umwanzi isarura n’imperuka y'isi abasaruzi ni abamarayika nk'uko urukungu rurandurwa rugatwikwa niko bizaba ku mperuka y'isi umwana w'umuntu azatuma abamarayika be bateranye ibintu bigusha byose n'inkozi z'ibibi babikure mu bwami bwe babajugunye mu itanura ry'umuriro niho bazaririra bakayakenyera amenyo icyo gihe abakiranutsi bazarabagirana nk'izuba ubwami bwa se ufite amatwi yumve ubwami bwo mu ijoro bugereranywa n’izahabu zahishwe mu murima umuntu azigwaho arazitwikira aragenda umunezero umutera kugura ibyo yari atunze byose ngo abone kugura uwo murima kandi ubwo bwo mu ijoro bugereranywa n'umutunzi ushaka imaragahita nziza abonye imaragahita imwe y'igiciro cyinshi aragenda agura ibyo yari atunze byose ngo abone kuyigura nuko kandi ubwo bwo mu ijoro bugereranywa bajugunya mu nyanja ruroba ifi z'amoko yose iyo bwuzuye barukururira ku nkombe bakicara bagatoranyamo inziza bakazishyira mu mbehe imbi bakazita uko niko bizaba kumperuka isi bazasohoka batoranye abanyabyaha mu bakiranutsi babajugunye mu itanura ry'umuriro niho wazarira ukayakenyera amenyo magambo yose ahomara yumvise aramusubiza “Ye arababwira ati nicyo gitumye umwanditsi wese wigishijwe iby'ubwami bwo mu ijoro ageranywa na nyir'urugo utanga utanga ibintu bishya n'ibya kera abikuye mu bubiko bwe yesu asuzugurwa n'abo mu gihugu cy'iwabo yesu amaze kubacira iyo migani avayo ajya mu gihugu cy'iwabo ahera ko yigishiriza mu masinagogi yabo bituma batangara bati ubu bwenge niba ibi bitangaza biyabikuye mbese harya si we wa mwana w'umubaji nyina niyo yitwa na bene se si iya na yosefu na simoni na yuda bashyikibe nabo bose ntiduturanye mbese ibyo byose yabikuye ibye birabagusha ndetse arababwira ati umuha n'unzi ntabura icyubahiro keretse mu gihugu cy'iwabo no mu nzu yabo aho yesu ntiyahakoreye ibitangaza byinshi abitewe n'uko batamwizeye ndetse arababwira ati ubu ntabura uzintabure icyubahiro keretse mu gihugu cy'iwabo no mu nzu y'iwabo aho yesu ntihakoreye ibitangaza byinshi abitewe n'uko batamwiseye